Mu ntangiriro za Nyakanga buri mwaka, u Rwanda rwinjira mu cyumweru cy'amateka akomeye. Ibikorwa bitandukanye byo kwibuka amateka ndetse no kwizihiza ibyagezweho n'ibiganiro byimbitse kandi byibutsa urugendo igihugu cyanyuzemo. Tariki ya mbere na tariki ya 4 Nyakanga ni amatariki y'ingenzi mu mateka y'u Rwanda. Buri yose ifite icyo isobanura kandi yibutsa igice cy'ingenzi cy'urugendo rw'igihugu. Tariki ya mbere Nyakanga mu mwaka w'1962, u Rwanda rwabonye ubwigenge nyuma y'igihe rwari rumaze ruyobowe n'ubutegetsi bw'abakoloni b'Ababiligi. Ndabasuhuje, nitwa King Gideon. Uwo munsi wabaye intambwe ikomeye mu mateka y'igihugu kuko abanyarwanda batangiye kwiyobora nk'igihugu cyigenga. Nyuma y'ubwigenge ariko, igihugu cyakomeje guhura n'ibibazo bikomeye cyane birimo amakimbirane ya politike, ivangura, ubuhunzi bw'abanyarwanda benshi ndetse n'umutekano muke. Ibyo bikaba byaragize ingaruka ku bumwe n'iterambere ry'igihugu mu myaka yagiye ikurikira. Ni muri urwo rwego, mu myaka yakurikiye ubwigenge, u Rwanda rwakomeje guhura n'ibibazo bitandukanye. Amakimbirane n'amacakubiri byagiye byiyongera, bituma hari abanyarwanda benshi bahunga igihugu, abandi bagatakaza ubwigenge ndetse n'uburenganzira bwabo. Mu 1994, igihugu cyahuye n'igihe gikomeye cyane mu mateka yacyo. Jenoside yakorewe Abatutsi yahitanye abantu barenga miliyoni mu minsi 100 gusa. Abaturage benshi barapfuye, abandi barahunga, ibikorwa remezo birangirika, ibindi birasenyuka, igihugu gisigara mu bihe bikomeye cyane. Ni amateka akomeye cyane abanyarwanda bakomeza kwibuka kugira ngo jenoside itazongera kubaho ukundi. Tariki ya 4 Nyakanga umwaka w'1994 ni umunsi wizihizwaho ukwibohora kw'igihugu cy'u Rwanda. Uwo munsi ingabo za RPA, Rwanda Patriotic Army, zari zifite uruhare mu guhagarika jenoside. Zafashe umujyi wa Kigali, bituma jenoside irangira. Kuva ubwo igihugu gitangira urugendo rushya rwo kongera kubaka amahoro ndetse n'ubumwe. Uyu munsi ufatwa nk'intangiriro y'igihe gishya cyaranze kongera kubaka igihugu, gufasha abarokotse, kugarura umutekano ndetse no gutangiza gahunda zitandukanye zigamije iterambere ndetse n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Nyuma y'ibihe bikomeye, u Rwanda rwatangiye urugendo rwo kongera kwiyubaka. Uyu munsi igihugu kizwi mu rwego mpuzamahanga ku isi yose bitewe n'isuku, umutekano, iterambere ry'ikoranabuhanga, uburezi, ubuvuzi ndetse n'ibikorwa byo kubungabunga ibidukikije. Hari gahunda zitandukanye zashyizweho zigamije guteza imbere imibereho y'abaturage, harimo umuganda, gahunda z'ubwiyunge, guteza imbere ikoranabuhanga ndetse no kubaka ubukungu bushingiye ku bumenyi. Abanyarwanda benshi bakomeje gushishikarizwa kwimakaza ubumwe, gukorera hamwe ndetse no kubaka igihugu cy'ejo hazaza. Muri uru rugendo rwo kwiyubaka kandi, izina His Excellence Paul Kagame rigenda rigaruka kenshi nk'umuntu wagize uruhare mu rugendo rwo kongera kubaka u Rwanda nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Amahoro n'umutekano, kwimakaza ubumwe ndetse n'ubwiyunge bw'abanyarwanda, guteza imbere ubukungu, ikoranabuhanga, uburezi, ubuvuzi ndetse n'ibikorwa remezo. Ibi yatugejejeho nk'umukuru w'igihugu mu rwego rwo kubahiriza inshingano ze. Ikindi kandi yanashyigikiye gahunda z'iterambere zirimo umuganda n'izindi gahunda zigamije kuzamura imibereho y'abaturage. Uyu munsi u Rwanda mu isuku, umutekano, iterambere rigaragara mu nzego zitandukanye, ibintu benshi bafata nka bimwe mu byagezweho mu rugendo rwo kongera kubaka igihugu nyuma y'amateka akomeye twanyuzemo.
Amateka y'u Rwanda ni isomo rikomeye ryerekana ko igihugu cyanyuze mu bihe bikomeye, harimo ubukoloni, amacakubiri na jenoside yakorewe abatutsi, gishobora kongera kwiyubaka iyo abaturage baharanira amahoro, ubumwe ndetse n'iterambere. Uyu munsi u Rwanda rukomeje kuba urugero rw'igihugu cyahisemo guhindura amateka yacyo, rwubakira ku bwiyunge, gukorera hamwe ndetse no kureba ejo hazaza. Gusigasira aya mateka ndetse no kuyigiraho ni inshingano za buri munyarwanda wese, kugira ngo amahoro, ubumwe n'iterambere ndetse no gusigirwa ibisekuru bizaza. Jye wumvaga nitwa King Video, nawe ubutaha.